kiza ahubwo uranyibukije zira myenda wabonye Ivete ari imbobo kugira ngo ujye kumugurira imyenda unsenyere wabonye ko ise nta mafaranga afite yo kumugurira inda wayihakanye nkitwite uramuhakana none abonye buno ubaye se papa Ivete ya Riko nese ni bujye kibya bana mugurira imyenda sikarama raso gange umva no kunyombera imyenda urazana no kwa Ivete gomba kumugurira kumva ariko nta mwana nzi wawe mfite wahakanye inda byararangiye unarakuze bari mukobwa ngo papa Ivete papa busa sigatarwa mu mwana w'inzoka siga nakwiyana mvira mu buzima ariko mvira mu buzima n'umwana wanjye no muri go bamaze kubimenya kunteza imbere baguze nese niba narabuze amakuto kumufasha ugifite inda ariko ntamufasha nyine aravutse warafashanyije kumva ariko ariko yerekere si umwana kuko antayinda ajya warayiheka wumva wahakanye inda nkitwite ugira ngo we ntabwo nzabaho unabaye umwana ngo papa Ivete ntiwasohoza kuri umusore mwiza wasohoza ndasuhuza ariko nziko mfite umwana usari ikibazo shani umva mbimbande genda nukuvuga mu mwana imbande genda kandi no wawe wenyine umwanjye basoni hari igihe uzanya kuzana bugenda ngurukunjukira umwana nje nawe tuzabyara nasikazi ko ndi papa kumugenda murashimuta n'abandi rero nukuvuga ngo umumvanyo neza ndaruwanje mwana nzi wawe mfite no twabyaye kumwe aya pe Ivete ndaruwanje aya je nawe na hehe na jari na he sone bwo bakamejeje n'ubushati wakomye waje ngo waje kureba mama Ivete baderera ndo bazashira mu misipu ndiwe ndaguhindutse weho uhangana umva unterinda uhakaninda ubona arakoze ni igikobwa cyiza mama Ivete sini barayiteye n'uwanjye kumva gomba gukora byose rero ariko babarira sohoka sana hantu ngukeneye mu maso ganjye umwana kwanza ni inzobe ngasa kumva ni umwana wanjye kumva ariko uri kwihara ni carte yanjye ni photocopy ni carte yanjye nakura abaganga bakure nasi n'abapolisi sohoka kwa n'umugabo yatanza adasanga wandi urukumvira iby'umwana ndumfune hako ni umwana wanjye Mungu ni wabie saa yenye unanitia moyo na muimani na mkazi ya Mungu mimi nasikia niko bie sana na kuaminiaka tu kama pamoja maombi yako wanangu na yangu mimi naombaka Mungu atatupatia na shehe mtoto tusije tunafadhaika Mungu yana na imani tu na ana nalizalaka unayo habari yenye niko nayo ya tena ya nshuti yawe ndiyo mugendana yabyaye Yesu habari nilikuwa nayo ya kukuambia Mungu mwetu naombaka usiku na mchana sifa sasa na wewe usichoke kuomba uendelee piga magoti Mungu angala atatupatia mtoto amena wanangu amena kuwa wanangu amena na mimi niko na imani tu kama kazi mimi natumikaka Mungu hawezi acha ipite wewe uko tu siku Mungu atatupanguza machozi wanangu nilikuwa naamini tu Mungu ariko mama Ivete ngo ngarira akashingazi gutomboka bega wigize ngikirunga urirukana abantu bose bigomba ngo bagende kuri umwana wanjye singo okay niba atari uwanjye ndakibazo ntari uwawe nyine ntari uwawe ndakibazo buriya na se wa Ivete surukumva na se wa Ivete nawe ndaruhu kumva twese ari ngewe ari se wa Ivete nta muntu ufite umwana okay okay nawe ngiye kumubwira kuri mwana ataruwe maze nawe uzishakira nyine urabizi uzise singo amubyaye ku giti wabaye nawe wabaye Marie singo urabyara wese wa kabiri nta kibazo
Ibana warabyara Yesu ni mwana nwanjye waramuhakanye ntacyo urantwara ntacyo nta kibazo ntacyo watwaye na nyine watwite na roho mutagatifu uri Maria. Bonjour ici. Bonjour. Fujo nini mbona sio mfujo? Papa ikala kwanza pa. Koko nini ma? ndio wake ule mtoto. Sabaki ule mtoto. Ah bon. Damu yangu. Alors wewe ndio unakaa sumba mgonjwa mu hospital. Ça ne se fait pas. Si anamkana Non, ça calme. OK? Alors njoo madame yako huyu alo. Hapana, mimi siko madame yake, nishaola ni madame yangu wa zamani. Alikana mimi. Garde le silence, OK? Tutajua problème c'est quoi. C'est vile. Abasumba yake mgonjwa sasa iko hospital. Ma dossier ingine on règle lentement. OK? Je comprends. D'accord. Alors, inaendelea et santé, ça va déjà? On a amélioré. D'accord, grand chose. Wagonjwa wenu, mgonjwa kuna tombokea, kuna tombo. Ndakuya. S'il vous plaît. Sinon mtaweza aggravir santé ya mgonjwa. Apasha kwanza angalia mgonjwa analamuka. Iko anipanisha transfer tena. Usinikumbushe. D'accord. Nzuri sana. Sawa na kujua hali yake ya sasa iko namna gani. Okay? Sawa. Ubu madame amasaga arageze ndi kubona bumaze guca kangere ku kanisa ariko tegura icyayi manze nagera ku kanisa. Ndio. Mwaka nyoneka tuko na makala. Nipige mbio kumsawa ndio umekula wanangu, si ndio? Yategura icyayi ndaza kubirinduka. Okay. Basi nitie mama. Okay, madame. Mimi naona ushakuwa mzuri, sawa? Sawa. Alors hivi tunavitosha. Vile. Kwa état de santé yako ishaameliore mzuri sana. Alors kuishi mu nyumba il faut kuwa prudent. Hivi yote ndavitosha. Vile. Ndavitosha. Pole. Très douce. Ça va? Ok, ça va alors. Nishakuwa na sortie yako vile. Nishakuwa na sortie yako, ça va déjà. Alafu sasa kama ule haiko bwanako hapana kwa namtumbukea na unapaswa garder secret de façon que isikwe bomola kwa nyumba yako. Okay? Tuliona tukaevaluer kama état de santé yako iko déjà mzuri, pièce de sortie yako hii. Ça va? Basha kulipia yote, ça va déjà. D'accord, merci bien. Alors, à la suivante. Merci. D'accord. Alô? Mukomere musaza. Mwaba muri mu rugo se? Kugira ngo ire mu rugo. Ndikumva muri muri gusenga ariko kumenya ngosheje kubakura hari. Naringene ngongere mu rugo. Sengo rebe turebe ko twagerana ku bitaro ju madame afite ikibazo cy'uburwayi kitunguranyije ndabwo nzi ngo yarwaye gute yikubise hasi n'amashengesho gami gakenerwa hara ku bitaro. Wahandi kubyumva ko ari ugusenga nimba nakurindira nyuma y'iminota ingahe nda kibazo nje ndo nava hano wowe wanzana mu rugo. Sawa murakoze.
Aratashe mwa. None weho ngiye kuza kukureba watashe. Bose ubwo utashe bagusezereye. Unza abantu nakunda utashe rero. Bakize se? Niramutumishi ni umuntu mukanya none amaze kwakura mutumishi. Ngini kumubwira ngo aze tugusange ku bitaro. Ashengesho ge kakoze umuti ku telefone. Tutari twarakugeraho uramutumishi nyamara n'umutumishi. Kuriye? Koze umwana akunda kwaye. Nibasenza natse. Kano kanya winje ndanje kuvugana nawe. Umbwira rero. Bashikora bisha ibintu bishe reka tumbera mirankuta ubwenge basinda. Kuva twabana ko ari ubya kuba. None bishatse kuza tu. Aso iwaje mu muryango wanyu mugaraga ibicuri. Kahese bacyone afite ibicuri. None ubwo kiri kuva he? Ntabwo ngututse rwose mugaraga kirasi gitaniye n'igicuri. Muze yabyaraga abanyabicuri. Mama wabikora. Adamwiza abuze inenge pe. Ngira ngo inenge yawe ni iki? Nayo. Igicuri. Iyo utamba hafi. Arinda gakunda. Utuma mbemukira bose kandi uzi ko nawe ko danda wambe muki. Uzi ko nawe ubu. None babajwe na boss wawe. Ndawe none. Ando tumaze iminsi tutanarya rero. Ivete yagiye kwa tate. Kenariye. Keni wese nzi niya. Nzi wabyuke pe. Ubwo ari kutere mu magare uyobeye ku neze se. Keni. Nta n'ibijya mu inzu. Tate pe. Muteka ndi guteka ibiki. Kubwo Imana ishimwa kumutumisha gaye kugera hano.